licenza, cu quesu mutima da juicenza. Ngango enzu cunu ceno, cumu virinda tavaruzi, uamai ngane. Rinna zamavoku, nyara ambo yukwarensa, maze ngwibyo birezi twisatuye motwe. Bibumbatirane nawe, begereze igituza umutima utere mu amagambo ntabwo abasha kuzavuga uko bikwiye urukumbuzi rwanjye we nda kukweza umutima ndajuikenza ngangoheza ukuntu keno kumubiri ndatabamuzi uwampaye nkane neneza amaboko nyara nabusohoje bwose bukunguriro urukundo mu mitima y'ababyeyi nk'amagambo ntabwo abasha kuzavuga uko bikwiye ubutoni bwawe we ndaje wicye kukweza umutima ndajuikenza ngangoheza ukuntu keno kumubiri ndatabamuzi uwampaye nkane jeneza amaboko nyara ndaje nkuvura imvune wagize ntari nzazifatanya zombi umva ko zikubye kabiri umutima n'ikirenge nazigeneye ubwungo ntizitinze n'akanya zitagiye uko zaje we ndaje wicye kukweza umutima ndaje wicyenza ngangoheza ukuntu keno kumubiri ndatabamuzi uwampaye nkane amaboko nyara ambo yukwarensa indezo yabani ngororano nishimye urukundo n'urukumbuzi ntibikunda gushisha cyane tuzisa turambikira zigiherake zisindi uzanyurwa mbagwanga maze vava n'ayandi nawe ngango utuge ngo useke dususuruke twese ndaje yewe wicyenza kukweza umutima ndaje wicyenza ngangoheza ukuntu keno kumubiri ndatabamuzi uwampaye nkane.
ikobera isaka hari umurage n'inshuragane bikwihira urwo rugo rwose nuntegera rwarushara ujyuza nunsekera cyane intugu nizeza imbavu zirambuye igituza kirayezeza nyurwa mba muroga we ndaje uwiteka gukweza umutima ndaje uwiteka ngango weza ukunda ukeno ku mubiri ndatabangutse uwampaye inka